uzambwira ati hamagara uwo wagennye ngo abe biringaniza ariko ntiyemere guhirahira ngo abe ari kuri bench. Twababwiraga ko hari ingingo na Rayon Sport bumvikanye ko agiye kuvugana na Kiyovu kuko Kiyovu yari yanze ubusabe bwa Rayon Sport muri system bwo kurekura. Hari ingingo ngo abe umutoza wa Rayon Sport iravuga iti okay, mugende mwumvikane hanyuma uza gutoza. Kiyovu yamaze no gutumiza umutoza Malik Wade, nta gihindutse aragera mu Rwanda ejo. Ariko yamutumiza yagira ubwo umenye ko atari umutoza mukuru uje izamwita umwungiriza. Oya, ibyangombwa ntabyo afite, ntarabona n'umwungiriza. Ko numvise ngo yarayibonye. Malik yarayibonye. N'umwungiriza wahari ingingo Francis ni bazamwita umwungiriza kubera ko imanza zigikomeje, ariko ni uzabura umutoza mukuru. Hanyuma rero hari ingingo ibyo twababwiraga ko yemereye Kiyovu Sport amezi 2, amakuru mfite nuko n'amafaranga yamaze kuyagezaho. Ariko ibyo Kiyovu Sport ntabwo ari kuvuga ngo yayemereye yo kugura kontaro. Hari ingingo nibyo yari yemeye, ni kuvuga ibyo yari yemeye. Ngewe ndavuga nanjye ibyo bamubwiye agomba gukora. Abajyanama be, abanyamakuru bamuzanye muri Reyo baramubwiye bati wowe amasezerano asigaje amezi 2. Nta banyamakuru niba bayirokritira nyine bati ariko se muzehereho bati je ndishuha meresi yo bari kurira bavuga bati nyaboneka Kiyovu uri guhemukira. Hari ingingo wageze ngo amarira nayiki nuko baba bavuga bati wade bazamwita umwungeza tumefanya kazi then bakoresha ibyangombwa bya fisi kazi ambayo tuliyofanya haikupita, ntabwo akazi twakoze kagiye mu bikorwa. Bati Kiyovu uri guhemuka cyane. Ubwo rero baravuga bati fata amezi 2 twabibonye ni yari muri kontra yawe asigaye uyajyana uyaverise. Ariko na Kiyovu Sport nkuko nabikomojeho nayo yari yamaze kugira gute kumuhembo kwa 3 hivuga iti twebwe nta kibazo na kimwe dufitanye na hari ingingo. Amakuru Efrem yababwiraga nuko ngo hari ingingo yaba yaramaze kugeza kuri ko gushyira kuri konti ya Kiyovu Sport amezi 2. Hari ingingo yahembwaga miliyoni 2 nkuko twabibabwiye. Amezi 2 ni miliyoni 4. Amezi 2 avuga shampiyona izarangira 31 z'ukwa 5. 31 z'ukwa 5 bivuze ngo hasigaye ukwezi kwa 4 n'ukwa 5 shampiyona. Ariko shampiyona izarangira 31 z'ukwa 5. Ariko amasezerano ya Francis yageraga mu kwa 22 z'ukwezi kwa 7. Leonidas kuko yari yasinye umwaka kugeza aho rero niho hari ingingo yavuze ngo ko nsigaje amezi 2 yo gukora 2 yonyine nabaye ariyo nishyura. Kiyovu itoya ati bura n'ukwa 6 n'ukwa 7 nawe wari kuzatureka tutayaguhembye. Kiyovu rero ikavuga iti ubundi we hari ingingo uraza uvuga iki ko mu masezerano yawe na n'ubu hacyanditsemo ko ikipe igushaka igomba kuza ikaganira na Kiyovu. Wagiye ute? Kugeza ubu perezida aravuga ati aka nagasuzuguro, ndetse yavuze ati wagira ngo ni ya misango, wagira ngo ni bya bindi bya kera by'ubukwe, ya mico ya kera yo kugenda ugaterura ihida ukavuga uti ndamujyanye abaye umugore wanjye nzaba njya kwirega. Iyo wabaga wagiye kwirega rero hita Imana kera. Ari umuntu wacu wagiye kwirega aravuga ati agenda bati umukobwa wacu ko yaragiye kwiga i Bugande yari yarabonye kaminuza hari ya Makerere Buruse. Ubwo ni urumva ni mu bice bya Nyagatare. Bakereba bati waragiye umutangirira ku mupaka agiye kwiyambukira ka Gitumba ngo ajye kwiga Makerere umugira umugore. Urumva ibyo bintu byavamo. Rero dukomeze iyo nkuru hasigaye iminota mike. Ubwo rero bati ntago ibyo Rayon Sport cyangwa se ibyo ingingo yakoze. Tubanze twumve perezida. Reka tumwumve. Ko kumuparaphraza reka tumwumve. Arahari. Reka twumve icyo avuga kuri ibi bya hari ingingo byo ko yaragiye muri Rayon Sport. Ibyo natwe twumvise byinshi twaje kubyumva muri media rero ntabyo twari tuzi. Twari umuntu tumeranye neza, twavanye Rubavu tubanayo n'intsinzi, gahunda zikomeza. Njye nabonye ko kuwa mbere iminota igera kuri 15 ndabifite hano kuri telefone. Ubaza kubwira ibyo bintu ndikumva bijyanye no kujya muri sport kwe n'icyo arampakana nambwe ati perezida je nta kibazo mfite bya media ntabwo babyitaho, nta kibazo gihari, nta kibazo gihe nabateza. Ubwo ni kwa mbere ushize kugira ngo bakere
hanyuma ibyakurikiyeho n'isaga mwumvise kohereza ibaruwa avuga ko asezeye ibyo bita mu gifaransa ngo asezeye mu buryo unilateral, ni ukuvuga ngo niyo wafashe icyemezo ko asezeye nta kindi abaza, asobanura ibaruwa utuntu dutandukanye. ubwo rero tuvuge ngo bene amusubiza icyo kibazo, urabizi ubundi y'amajyanye amasezerano buri ruhande ruba rufite ibyo rugomba n'abanyarwanda by'ubungora, ariko ruba rufite droit, uburenganzira, ariko bafite n'ibyo rusaba, obligation buri ruhande. Nibo nawe muri contrat dufitanye yari afite obligation akagira n'ibyo nawe afite uburenganzira, natwe umuntu bimeze. Ubwo rero nawe tuvuge ngo ibyo yaketse ko ari uburenganzira bwe, it's fine, yarabikoze, ariko natwe dufite ubundi burenganzira, natwe ubwo nibwo twakoze rero kugeza ubu n'umukozi wacu, nta kitwereka yuko atari umukozi wacu, kuko yatse uburenganzira. Ariko dufite mu masezerano mwagiye mubona twagiranye nawe article ya 5 isobanura neza ko umuntu wese wamushaka avugisha Kiyovu, ibindi bigakomeza. Ibyo ni byabaye, we gusa mu mutwe yishyiriyeho scenario arayikora, yumva ko bimunyuze, ariko ntabwo abantu bakora amasezerano bakina, baba bafite ibyo bagamije, bafite ibyo bumvikanye. So no umupira wacu rero ntabwo umuntu ashobora gukora ibyo yishakiye, yaba twebwe nk'umukoresha, yaba nawe nk'umukozi, buri wese aba afite ibyo agomba kubahiriza. Rero tuvuze nk'ingingo ya 5 yonyine, utagiye gushakisha n'ibindi, ntabwo rwose umwemerera ibyo yakoze, kuko biranditse niwe wabyisinyiye, nta wundi wabimusinyiye, sibyo? Ubundi nta na business irimo, yaragiye gusa ku mpamvu zitandukanye zimureba, yishyiraho ibintu, icyo tubona uko adakora akazi, asiba akazi. Ibyo nibyo turi muri process. Ni perezida w'ikipe ya Kiyovu Sport, ngira ngo yatuganirizaga ku bijyanye na Haringingo Francis, ariko wumva ko byamubabaje pe. Erega Imana tunavugishije ukuri no kwenda turi no mu minsi ya nyuma yo gutoza habura yo mezi 2. Haringingo agiye muri Reyo mu buryo nk'ubu ngubu yabikozemo, byaba ari ibintu byazana kajagari. Na kamarade wa Bugesera yahabyuka mu gitondo wenda Rutsiro yanyuma kavuga ati twirukanye Gustave, kamarade ngwino uva muri Bugesera, kandi ayifitiye amasezerano. Ko byagenda kose hari uburyo ki amasezerano agomba kuba protected, cyangwa se amategeko agomba gukurikizwa ku masezerano umutoza bafitanye n'ikipe. Bitabaye ibyo buri muntu wese yajya asohokamo yigendera bitewe nuko ikipe imwifuza, kandi yaragira bati ngwino tukongerereho desa ukabona ugahita wigendera ucaho. Ni ngombwa rero kugira ngo wa mugani ayo mategeko akurikizwe. Ni nabyo Kiyovu irashaka iki? Irashaka iki? Urumva fure hari ingingo na Reyo, hari uburyo bakoze ibintu Kiyovu ibona ko binyuranyije n'amategeko. Noneho hari ingingo nawe ageraho, hari ashaka kuba yaraje kuganira cyangwa se n'abamugira inama bakamugira inama, ageraho yisanga ibintu biri kugenda uko atabitekerezaga. Wenda yumvaga Kiyovu Sport iri buze kubyoroshya ikamureka turagukize. Kiyovu ubu ibiri gukora ubu ngubu Kiyovu bimeze nk'akantu k'agapingane, kuvuga ngo abantu bashatse kudusuzugura, bashatse gusuzugura Kiyovu, turanga gasuzuguro. Hari ingingo numva ko yaverishe miliyoni 2 kuri konti ya Kiyovu zigura amasezerano. Yaba ari ya Kiyovu uko hari ingingo yayifashe, izo miliyoni 4 Kiyovu yari kuba yazifashe yazikoresheje cyane, kuko yari kuba ari prime nziza ivuga iti nta cyamahoro tuzatwara, ndetse nta n'ikindi turimo duhatanira no kurangiza shampiyona gusa. Hari ingingo yanahembwaga menshi, igendere turagukiza igendere. Rubo barimo barakora ibintu bavuga biti reka tukumvishe, harimo amafaranga meza, reka duca agasuzuguro. Ubundi ahanini naho bishingiye nawe yabivuga ati ikipe ya Kiyovu Sport yavutse muri 34 na Rayon Sport ni muri iyo myaka, ni ikipe zakabaye zubahana ku buryo hatakabaye ko nanamubaje se nibuze hari abayobozi ba Rayon baguhamagaye kuri iki kintu. Aravuga ati hari uwo wigeze kumvugisha, ariko sindi muvuga ati ariko nawe ibyo yamvugishaga ntago byasaga ari ntago byari ibintu bisa naho byubahisha Kiyovu. Urumva
ntabwo ari byubahishaga Kiyovu Sport perezida aravuga ati mwe mumeze nk'abiha urumva muraterura. nibyo byavuga ni za rutine twamenyereye bigitangira twarabyibajije tutese haba hari igihe umutoza yavuye mu ikipe akajya mu yindi bikarangira atagiyeyo bakamubuza tukahashaka tukahabura ariko ni ibintu ubundi bifite logique tutabeshye bifite logique ntabwo umuntu yapfa kuva ahantu ngo ajya ahandi uko yiboneye kandi afite amasezerano y'akazi. Ubwo rero ikipe ya na Ferwafa Rega nayo ishobora kuba yabibonye igaseka cyane ikabasaba kunyura mu nzira y'ibiganiro kandi ibyo biganiro nibyo byari byabuze mbere yuko hajya kubaho ibi byose bimwe twavugaga. Nyine abantu wa mupira wacu uyoborwa n'amarangamutima cyangwa n'ibyifuzo by'abantu umuntu akaba yavuga ati jewe ibi ndabikoze kandi ndabizi ko Ferwafa ni nta kundi izumva ko ari Rayon Sport abantu bazabivuga mu itangazamakuru nibavuga ko hari ingingo nibamureke yigendere bari kumubuza amahirwe ngo icyo gitutu kizamuke kijye kuri Ferwafa ireke hari ingingo ajye muri Rayon Sport ariko amategeko byanze kunza agomba gukurikizwa ariko nkanavuga nuko byagenda kose na Kiyovu kuko uyu muntu ntabwo azayigarukira ntabwo wavuga ngo reka ngo hari ingingo nawe ntabwo yavuga ngo ke muranze ngo reka nanjye nze mbatoze nabyo ntibishoboka uko byagenda kose twebwe ibyo twakomeje kuvugana n'ubu tukivuga nuko agomba kubaho ibiganiro rwose yaba Kiyovu ikagira ibyo yumva n'abamukeneye bakagira ibyo bumvikana n'ikipe hatabayeho ngo umwe ngo asuzume wampaye amasegonda make nkabakubita abasifuzi yarangiye ariko Ngabonziza Jean Paul arasifura match ya Rayon na Gicumbi ndavuga bo hagati Nsabimana Celestin arasifura match ya Amerike na Rutsiro Twagira Umukiza Abdul Karim ari Butare arasifura match ya Magaju na Polisi Ishimwe Claude Cucuri yagarutse match